Hello, hello my friend, guys, mbanje kugusuhuza wowe wibutse gukanda subscribe, nawe ugiye kureba ino video paka igeze ku musozo. Ariko ndagira ngo mbanze nkubwire, niba utarakanda subscribe, ikande, ubundi ufungure inzogera kugira buri video yose dukoze ijye ikugeraho mu wa mbere. So guys, noneho muri ino video bazaniye host ya Stark VPN ushobora kuba wakifashisha ugakoresha interineti y'ubuntu. Ariko hari nk'ukuntu muvuga ati zino host ntizikora, ngo ntizigire ute. Guys, telefone yawe iyo ifite réseau nkeya ntibikora, ariko cyane cyane ko hari na telefone bidakunda gukoramo. Ariko mu cyumweru gitaha nzabaha video nayo uburyo wabasha kuba wayikoresha muri iyo telefone ikongera gusubiramo. Twagiye. Ikintu cya mbere ukora, ngwino ujye muri Stark VPN yawe, urayireba, dore ngiyi hano, murimo murayibona, dore ngiyi, uremezaho, guys, urategereza gatoya, ntabwo bitinda. Wowe icyo nagusabye ni ugukanda subscribe. Nabonye no muri comment hari abantu bagiye banyandikira ngo nkunda gukora video ngo harimo iriya game ya San Andreas, nzabereke uburyo bayidownloadinga. Dore iyi ngiyi, iyi. Niba ushaka kumenya uburyo wayidownloadinga muri telefone cyangwa muri computer, andika muri comment ijambo ngo nyereka uko nayidownloadinga. Nimugwira abantu 50 ndahita nyibatamo tu. Urahita uza hano muri Stark VPN yawe. Dore ukimara kwinjiramo urasanga bimeze gutya ari ubwa mbere. Urakanda hano kuri no, aha dore urasanga bimeze gutya. Ikintu cya mbere ukora, nabonye muvuga ati ngo jyewe ngo impamvu bikora ni uko mba mfite WiFi. No, noneho uno munsi twakoze nta WiFi dufite, nta data, ntaki. Twagiye, ngwino uze hano kuri non direct, aha wemezeho. Dore urahita uza hano kuri custom setting, aha ngaha wemezeho. Numara kuzamo urahita uza hano hejuru ahari utunuze dutatu, dutatu, aha ngaha, aha uremezaho tu. Ubundi ikintu ukora, uraza kuri custom setting, aha wemezeho. Guys, urategereza, dore wasanga bimeze gutya. Aha ikintu uhita ukora, uraza nk'aha handitsemo ngo w3.snapchat.com, urongera wimure hirya aha kuri SSL, noneho uraza hano handitse custom SNI, wemezemo mo aha hagati. Aha urasiba ibintu byanditsemo, ubundi wowe uhita wandikamo ijambo ngo 104.16.181.84, gutya. Noneho urahita uza wemeze aha wemeze. Hazamo hano muri connection port, ariko mbere na mbere ni uko wabanza kwemeza hano handitse V2Ray mode, aha wemeze, uzemo hano urasiba. Hano wakibaza uti sasa urandikamo ngo iki? Nabwo urasubiza uti 80 cyangwa 80 80, uko ubishaka. Noneho urahita uza hano kuri connection flow, dore hano wemeje baragusaba ibindi, wowe icyo ukora urahavanaho gutya bisigare bimeze gutya. Noneho icyo ukora urasavinga, ukimara gusavinga urashyiraho connection yawe, nushyiraho connection yawe uraconnecta, urategereza gato, barimo baratubwira ngo connection error, ntabwo iri gukora neza, urategereza gatoya connection ijyeho. Guys, urategereza gatoya. Icyo nagusabye ni ugukanda subscribe, ubundi ibindi birikora tu. Reka tubanze dukureho ya, twongere dukonegite turebe. Guys, urategereza gato.